twaciye igikondo ahantu twasengera bwa mbere hari muri adeperi yo mu gashekero hari n'abantu babonye n'amasura babonye ndabibuka hanyuma twaje kwibuka tuza kujya Kicukiro dukomeza gusengera muri adeperi yo mu Gatenga pastor yavuze ko nari kugira ko kugira ngo siko bimeze ahubwo nakunda gukora ivo uburyo n'umwana ndetse n'abana batatu ndashimana cyane yo kuba nongeye kugira amahirwe yo kujya hanga garutse kuri iki gikorwa cy'izina Mama Teta ndetse na Papa Teta ni abantu bakomeye cyane ku mutima wanjye. Mama Teta we mwita mama wanjye umwuka kuko amfasha byinshi bitandukanye anyigisha ijambo imbaraga amba hafi Papa Teta nawe ni uko amufasha muri business umupaka muri business so uvuga ngo ni abantu nakwita n'abantu banjye so ndanezerewe cyane kuba n'abashaka kwitabira kino gikorwa nahindi guhanga no kuba mpari kuko ntabwo bizeraga ko nzaba nzabisohora so Mama Teta rero kwari ukuntu nkunda iyo ngira umuntu wo kugira ikintu nkorera umuntu w'Imana biranezeza so ndivugira mvugire n'undi muvandimwe wako bari hano Mama Teta aramuzi witwa Jimmy Muyumbo nawe ni umuntu muzima cyane yambwiye ati aratanga $2,500,000 twese kumwe njye na Jimmy turatanga $5,000,000 Imana yamugisha cyane Imana ibamugisha $5,000,000 ahantu ku Imana ihongeye. Haleluya. Naboroheje turivuge uhanika amajwi Haleluya abo yakijije twari dupfuye turivuge duhanika amajwi duhanika amajwi tumuzamurire icyubahiro Yesu byaremwe byose bivuga ko yera n'amahoro yacu agakiza kacu abohora abategerewe utaburaye anyuruku arusiruzu yadukijije amaboko y'umwanzi adusubiye yadukijije amaboko y'umwanzi adusubiye yadukijije amaboko y'umwanzi adusubiye yadukijije
Uwiteka himba Twari dupfuye tubivuge duhanika amajwi tuvuge ibyiza yadukoreye duhanika amajwi tuvuge ibyiza yadukoreye duhanika amajwi tuzamurira icyubahiro Yesu ibyaremwe byose bivuga ko yera n'amahoro yacu agakiza kacu abohora abategerewe byamurage anyuruku arusimuzu byamukijije amaboko y'umwanzi adusubiye yadukijije amaboko y'umwanzi adusubiye yadukijije amaboko y'umwanzi adusubiye yadukijije